Yes, hello, nongeye kugusuhuza aho uri hose waba uri mu gihugu cyangwa se hanze yacyo. Iyi ni Elecson Info, naho ngiye uteze amatwi ndi Elecson. Tugiye kurebera hamwe impamvu ebyiri ukwiye gushyira telefone yawe kure y'ubushyuhe bwinshi. Uyu munsi tugiye kurebera impamvu ebyiri ukwiye gushyira kure cyane y'ubushyuhe telefone yawe. Iyo tuvuze ubushyuhe, hari ibintu byinshi bitera ubushyuhe. Ushobora kuba ukorera ahantu nko mu ruganda hashyuha cyane, cyangwa se ukorera ahantu hagusaba kuba uri ku zuba igihe kinini. Izi rero ni impamvu ebyiri ukwiriye gushyira kure y'ubushyuhe telefone yawe. Ni impamvu ebyiri nizo nzanye kuko nabonye zishobora guteza ibyago, ibintu bishobora gutera n'urupfu. Ni ibintu byo kwitondera cyane. So ni impamvu ebyiri mpuruza, ni nyinshi zikwiriye gutuma ushyira telefone kure y'ubushyuhe, ariko by'umwihariko tugiye kureba kuri izi mpamvu ebyiri zikomeye cyane. Iyi ni Elecson. Icyo nkusaba nuko ureba ko wakoze subscribe waba utarayikora, gateza imbere umuryango wa Elecson Info, uteza imbere ukora subscribe, waba warayikoze ugakora like, comment, ndetse ikiganiro cyaba cyagufashije ukagisangiza abandi. Iyi ni Elecson rero, ikaze kugira ngo turebere hamwe impamvu ebyiri ukwiye gushyira telefone yawe kure y'ubushyuhe bwinshi. Yes, impamvu ya mbere rero ukwiye gushyira telefone yawe kure y'ubushyuhe bwinshi ni ukurengera taburo ya telefone yawe. Iyo tuvuze taburo, uzasanga telefone nyinshi abantu bakoresha. Taburo ni igikoresho gihenze cyane kuri telefone kuko inyinshi ntabwo ziri munsi y'50,000 by'amanyarwanda. Hari n'iziyarenza, usanga zishobora kugira igiciro kiri hejuru y'100,000 bya screen ya telefone. Kandi ubwo iyo tuvuze screen, iyangirika ryayo rishobora gutera n'ubupfu kuri telefone bwa burundu. Igituma rero ubushyuhe bushobora kwangiza izi taburo cyangwa se ibizwi nka screen za telefone ni ibizigize. Ibizigize iyo tuvuze ibikoze ikirahure cya telefone, by'umwihariko ku isonga harimo ikirahure kuko abenshi tubona ko ari ikirahure, ariko harimo n'ibindi binyabutabire bigize taburo ya telefone kugira ngo ibashe gukora koko nkuko ikora. Hari igituma taburo ya telefone uyibona ari nk'umukara. Ibyo ni ibinyabutabire ibishobora gutuma ikwemerera gukoramo ibirimo bikagenda cyangwa se bikamuvinga. Ibyo byose rero ni ibinyabutabire bigize taburo ya telefone yawe. Duhere nko ku cyambere, hari cyitwa silicon dioxide. Iki ni ikinyabutabire gituma telefone ishobora kuba umukara cyangwa se ukabona screen yawe ni umukara. Harimo izitwa indium tin oxide, hakabamo izitwa urethane tin coating, hakabamo aluminium oxide. Ibi ni ibinyabutabire bishobora kwangizwa byoroshye cyane n'izuba cyangwa se n'ubushyuhe bwinshi. Bamwe bajya babona screen za telefone akabona hajemo ibintu by'umukara bisa naho biri kubira, cyangwa se telefone yagize ikibazo kubera ubushyuhe bwinshi. Screen yawe rero izangirika mu gihe igipimo cy'ubushyuhe cy'ahantu uri cyangwa se cy'izuba riyirasheho. Byirinde rero ufate telefone yawe uyibike ahantu hadashyushye cyane cyangwa hadakonje cyane. Ibi rero bizatuma screen yawe ya telefone iramba kandi ugakomeza kugira telefone ikora neza nta kibazo na kimwe ifite. Yes, iki ni ikintu cya mbere rero, ni impamvu ya mbere igomba gutuma ubika telefone yawe ahantu hadashyushye cyane, hatari ku zuba kandi hatanakonje cyane. Yes. Yes, indi mpamvu ya kabiri rero ukwiriye gushyira telefone yawe ahantu hadashyushye, ukwiriye kwirinda gushyira telefone yawe ku zuba cyangwa se ahantu hashyushye cyane, ni impamvu iterwa na batiri ya telefone. Ari byo tugiye kureberaho akantu ku kandi. Tugiye kurebera hamwe ibigize batiri ya telefone. Iyo ko nituvuga batiri ya telefone, ujye wumva yuko ibiyigize ari kimwe n'ibigize intwaro cyangwa se ibisasu, ibyo tuzi nk'ibisasu mu kinyarwanda twita ibisasu. Iyo tuvuze batiri ya telefone, igizwe n'ibinyabutabire bitandukanye. Muri byo twavugagamo nk'iyitwa manganese, cobalt, graphite, electrolyte ndetse na lithium. Nitureba kuri iyi manganese, ikoreshwa mu gucaginga ndetse no gukuramo umuriro. Graphite ikoreshwa mu kongera umuriro, uburyo telefone igaragaza umuriro n'uburyo iwugabanya. Tukavuga ikindi kinyabutabire cyitwa cobalt, aricyo gishinzwe mu kubika umuriro, storage, ndetse n'uburyo umuriro ukoreshwa bihoraho bidahindagurika. Ndetse n'ikindi cyitwa nickelus,
iki ngiki akaba ari ikinyabutabire gikoreshwa no mu mamisire araswa kure, aricyo gituma umuriro ushobora kwibika muri batiri ukamara igihe runaka kandi bigahoraho mu gihe itangiritse. Ibi rero nk'iki ngiki ni kimwe mu bikoreshwa mu misire birebire birasa kure, ushobora gutuma ikimisire kimara iminota nk'icumi mu kirere kitarahanuka kigiye ahantu hamwe. So iki rero ni kimwe mu binyabitabire bikoreshwa mu bitwaro bya kirimbuzi ndetse bikaba byanakoreshwa muri batiri ya telefone. Mu by'ukuri rero iyo turebye batiri za telefone twirirwa tugendana ni nk'ibisasu bitoya, ni murumuna w'ibisasu. Batiri ni murumuna w'igisasu. Ibiyikoze ni kimwe n'ibikoze ibisasu, uretse yuko wenda bikoreshwa ku kigero cyo hasi kubera ko bari gato gashobora gutwarwa mu ntoki ndetse bugashyiramo n'ibishobora kurinda umuntu nka za molecule ndetse n'ibyitwa za cadmium, ariko ibi ngibi ntaho bitandukaniye n'uko umuntu yaba atwara igisasu mu mufuka we cyangwa se agendana igisasu ku mutwe cyangwa ku gutwi, bitewe n'aho uraza telefone cyangwa ukuyikoresha mu buzima bwa buri munsi. Irinde rero, urinde telefone yawe by'umwihariko kuyishyira ahantu hashyushye cyane, kuko utu dusasu duto tugendana mu mifuka bishobora kutubyarira ikibazo. Rinda telefone yawe rero kuyishyira ahantu hashyushye cyane, kuko ibinyabutabire tuvuze ruguru uko ubushyuhe bubigeraho ari bwinshi bishobora kurangira binaturitse. Irinde rero telefone yawe, irinde ubushyuhe bukabije, uyirinde dogere ziri hejuru byibura ya 30, kuko iyo byarenze aho ngo biba byatangiye kuba ikibazo, ushobora kuyivaho yaba screen ikaba yakangirika cyangwa se batiri ikaba yagira ikindi kibazo cyo kubyimba, kwangiza telefone yawe, ndetse n'ingaruka mbi yanyuma ishobora kuba yaturika ikaba yakwangiza. Thank you. Yes, njye gutegurira ibi ngibi ndetse kanabikugezaho ni Elexon, naho channel yo ni Elexon Info. Wadutera inkunga utwereka ko turi kumwe ndetse n'ibyo dukora byaba bibageraho ndetse bikagira icyo bibafasha. Ukora subscribe ubaye utarayikora, kandi waba warayikoze ukibuka gusiga comment, like, ndetse ikiganiro haba aricyo cyakumariye cyagufashije hari n'abandi cyafasha ukaba wagisangiza n'abandi. Iyo ni Elexon rero, tuzakomeza mu kiganiro cy'ubutaha, nizeye ko tuzaba turi kumwe twese. Thank you.